tuze rero nagira ngo muze kudufasha umuryango we tuze kumenyesha umuryango we nundi turakomeza dushatishe ariko nawe byanga bikunda baraza kumenyekana imbere y'imbaga y'abaturage bashungereye ibi bisambo byarasiwe mu kagari ka Gakamba mu murenge wa Mayange umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge arimo kubasobanura ndetse no kurushaho kubasaba gucunga umutekano wabo n'ibyabo mu rwego rwo kwirinda ibisambo nk'ibi. Ibi bisambo byarasiwe muri aka kagari ka Gakamba byari byitwaje intwaro gakondo harimo imihoro ndetse n'ibisongo aho barashwe bafite televiziyo bari bavuye kwiba. Mu kiganiro cyihariye umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Mayange yagiranye na BTN TV aragaruka uko umutekano uhagaze n'iraswa ry'ibi bisambo ngo dore ko umwe muri bo yarasanzwe azi neza ko ari igisambo ruharwa arabajura cyane ko nawe turi kumwe twese hamwe n'abaturage bimwe mu byo bibye birimo televiziyo ndetse n'ibikoresho bakoresha biba birimo mipanga birimo inyundo bakoresha bacukura amazu twabyiboneye twese turi kumwe hamwe n'abaturage barabajura koko cyane ko byaje kugaragara ko umwe muri abo bajura yaje kumenyekana umujura wo muri uyu murenge wacu wa Mayange wo mu mudugudu wa Rukindo witwa Uraye Neza bakunze guhimba Kagubiri. Ni umujura rero usanzwe uzwi uko byagenze ubu ngubu mu rwego rwo kurushaho gucunga umutekano inzego z'umutekano zahuye n'abo bajura inzego zari muri patro barabahagarika banga guhagarara babegereye bashaka kubatema bayibonye imipanga bari bafite rero bashatse kubatema barabarasa bari bangahe numvise uvuze mu umwe babiri uwo twamenye n'umwe undi ntituramumenya ariko nawe twamweretse abaturage ngo dukomeze dushakishe turebe ko dushobora kumumenya ubujura ntabwo navuga ko buhiganje ariko rimwe na rimwe hari igihe ubujura buhagaragara niyo mpamvu nyine ku bufatanye ni abaturage irondo inzego z'umutekano kunze gukora patro cyane no muri iki gihe turimo twibuka jenoside yakorewe abatutsi twarushijeho gushyiraho ingamba ku gucunga umutekano gufatanye n'izindi nzego dusanzwe dukorana. Aha kandi yagize icyo asaba abaturage batuye muri uyu murenge wa Mayange. Icyo twasaba abaturage b'umurenge wa Mayange ni kuduha amakuru y'abantu bakekwaho ubujura cyangwa babukora. Cya kabiri ni n'abajura ubwabo babyumve aho baherereye ubujura si bwiza, ni igikorwa kibi, ni igikorwa kitajyanye n'umuco nyarwanda, ni birinde ubujura babireke ariko kandi uwo bizananira ufatanye bw'inzego n'abaturage tuzabahashe. Ibi bisambo birashwe mu gihe mu bice bitandukanye by'igihugu hakomeje kumvikana ikibazo cy'umutekano muke uterwa n'ibisambo bicikuza abaturage ndetse bamwe bikasiga binabakuye kuri iyi si ya Rurema mu gihe abaturage baherutse gutangaza ko impamvu y'ubwiyongere bw'ibi bisambo ari ikibazo cy'inzara iri kuvuza ubuhuha mu bice bitandukanye by'igihugu ngari ntibishingiye ku kuba ibiciro by'ibiribwa birimo kuzamuka umunsi ku wundi aho kubona ibitunga umuryango ngo bibone umugabo bigasiba undi. Icyifuzo cy'abaturage ngo ni uko minisiteri ifite ubucuruzi mu nshingano yakagombye kubyigaho
imisoro ikaba yagabanyuka buri muntu wese akagira ububasha bwo kubona uko ahaha nuko atunga umuryango nka kimwe mu mutu ufatika wo guhangana n'ikibazo cy'ubwiyongere bw'ibisambo mu bice bitandukanye. BTN TV mu murenge wa Mayange wo mu karere ka Bugesera, Ndindahiro Valensi Papi. Mu gihe abaturage mu mujyi wa Rubavu n'ibice bibukikije bamaze iminsi bataka ubujura bukabije bw'ibikoresho byo mu nzu birimo amateleviziyo n'ibindi, kuri uyu wa kabiri polisi y'igihugu ikorera mu ntara y'Uburengerazuba mu karere ka Rubavu yerekanye ukekwaho ubujura bwa televiziyo wazibye mu bihe bitandukanye. Ni umugabo uri mu kigero cy'imyaka 42 akomoka mu karere ka Rutsiro. Abanyamakuru bamusanze ku cyicaro cya polisi yiyemerera ko muri izi televiziyo harimo izo yibye. Nzengimana Inosi ngomoka mu karere ka Rutsiro. Uburyo yariya televiziyo twayibye twaciye kunuza ku kirahuri, turangije twinjiramo turafungura urugi turangije turayisohora. Iruhande rwe hari televiziyo 11 zibwe mu bihe bitandukanye. Uyu ukekwaho ubu bujura avuga uko babigenza iyo bagiye kwiba mu bipangu by'abaturage. Uburyo twagiye kuziba nge n'uwitwa Vuga twaragiye tugenda twibiye televiziyo tuyiba dupanze. Ni Vuga we yari yarahagenzuye arampamagara arambwira ati arantu nabonye televiziyo nini ya purusa 50 atuze tujye kuyiba. Namubwiye ati se abantu bameze taravuga ati ameze gucya na gucya ndangira kuntu ameze ndangije mfata moto ndaza mugera aho sambira arambwira ati ngari hafi yo kuri Duane ngira ati neno reka mfata kamoto n'ubundi yembaritse nabari wangize kwa Rujenda reka mfata kamoto nze aho ngusanga hafi yo kuri Duane bandageze angeza ku icyo gipanga ahantu ho yari iri arangije yambwira ati nawe urira uhengereza ndabona urira ndahengereza umuntu bari kuyireba. Neno giye cya saa 7 turagenda akata ikirahuri agikatisha kanuza karakanuza kadiyama karagakata ibirahuri arangije cengeza mu kuboko idirishya ararifungura afata umugozi wa masine arangije azirika nuza zirafera beto ziregerana turinjira turayicomokora turayisohora. Byatangiye ikintu byagenze nyine nabibabwiye aho hantu tukihajya uwitwa Vuga yarafite akamashini ako kamashini ka foreze ewe yaruriye arangije agashyira ku tara ryari aho ngaho acomekaho udusinga umuriro urakora bitewe n'uko imvura yari kugwa arangije ashyiraho abona ahantu yinjirira ageze mu nzu ahita afata urufunguzo arafunguriye furati tubona turayisohora. Urufunguzo rwari ruri mu rugi rwari ruri kunoza amwe niyo furati ku meza foreze nyine niyo yakuyemo iryo tafari aho ngaho turahatobora twarayishyize ku nzu turayitoboza nyine twinjiramo. Ubwo urufunguzo rwari ruri urufunguzo rwari ruri ku kanuza ku kabati. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Uburengerazuba CIP Mucyo Rukundo aburira abaturage kwitwararika ntibajye basiga imfunguzo muri saro kuko iyo abajura baziguyeho biborohera kwiba, ndetse asobanura aho bakuye izi televiziyo hose zari zaragurishijwe. Urakoze cyane. Ni ibintu byabaye mu cyumweru gishize aho twaje kumenya ko hari urugo rwibwemo televiziyo hano mu mujyi aho bita mu Kizungu. Dutangira gukurikirana tubona amakuru ko ari uyu mujura wayibye. Kubwa amakuru twamaze kumenya ko hariya hibwe dutangira tuba dufite abaturage baduha amakuru. Ni mu karere ka Rutsiro niho yajyanye kwa imwe yasanzwe iwe mu rugo ni 53. Hanyuma tumaze kuyisanga iwe mu rugo dutangira rero kumubaza amakuru dukurikije tekinike za gipolisi agenda twereka ziriya zose ziri hariya. Hari ebyiri twamaze gusubiza ubundi zose hamwe ni 13 ariko hano hari 11. Oya, ni mu mpande zitandukanye. Hari zafatiwe Ngororero, hari zafatiwe Rutsiro, hari n'izafatiwe hano mu mujyi. Ngira ngo nk'uko mwabyumvise ubundi iyo uryamye ukuri kuba ukinga ariko ntukuri gusigura urufunguzo mu rugi nk'uko nawe abyivugira ko bagenda bakoresha imfunguzo abantu bagiye basiga mu nzugi kenshi. Abantu rero bakwiriye kumenya umutekano wabo, imfunguzo bakazikuraho ubundi amarondo agakora uko bikwiriye.
icya mbere nuko izi televiziyo banyiraze bakuri kuzibona ariko turabasaba ko bazana ibyangombwa biziranga ntabwo ari kuza ngo umuntu avuge gusa ngo televiziyo yanjye ngo iri hano azana ibiranga hanyuma akayisubizwa muri iki gihe umujyi wa Rubavu n'ibice biwukikije hagaragara ubujura ahanini bushingiye ku gupfumura amazu gutega abaturage bakabambura ibyabo n'ibindi Patrick Maisha BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda.